Hari impamvu ikomeye tugomba kumva ijambo ryahindura ubuzima buri munsi. Akanyabugabo, kwigirira icyizere, kwiremamo imbaraga, guterwa imbaraga n'ibindi. Abwiye ko bimeze nko kwiyuhagira. Iyo uhagaritse kubikora cyangwa kubikorerwa, uhita utangira kunuka. Tugomba rero guhora twiyuhagira buri munsi kugira ngo tutanuka. N'ijambo ryahindura ubuzima tugomba kuryumva buri munsi. Kubera ko ibidutera imbaraga bimeze nko kwiyuhagira. Uhagarika kubyumva. Ugahita utangira kunuka. Tugomba kumva ubutumwa bwiza buri munsi kubera ko twibagirwa buri munsi. Leonardo, Piero da Vinci yari umunyamibare w'umutaliyani, yari umunyabukorikori, umuhanzi, yari umutekinisiye, yari umuhimbyi, yari afite ubumenyi ku bantu, yari azi iby'ubutaka, azi iby'ibimera. Umunyamuziki, yabayeho n'umusirikari, akaba n'umwanditsi. Yari imberabyombi mu bijyanye n'impano. Niwe muntu wa mbere wari ufite imashini zisohora impapuro wa mbere ku isi. Akaba n'umuntu wagize impano nyinshi mu mateka y'isi mu bantu bose bagiye babaho. Yavutse ku itariki 15 z'ukwa kane umwaka w'igihumbi 1852. Avukira hariya Anciano hariya mu Butaliyani. Atabaruka ku itariki 2 z'ukwa gatanu umwaka w'igihumbi 1519. Apfira Amboise hariya mu France. Nigeze kubabwira ko ibyo William Shakespeare yanditse Da Vinci yarabishushanyije. Afatwa nk'umuntu w'ibihe byose mu mateka y'isi wari ufite ubuhanga buhambaye mu gushushanya. Bageze ubwo bamuhimba superhuman. Nanone wakwibagirwa ko ari wagize uruhare rukomeye cyane mu kuvumburwa kw'indege agana mu myaka y'igihumbi 1555. Yakoze ibyo nakwita nk'ibishushanyo mbonera by'indege, cyane cyane yakoreshejwe havumburwa kajugujugu. Ibi yabikoze amaze kwiga uko inyoni n'uducurama biguruka imyaka myinshi mu kirere. Arabyiga avumbura formule yavuyemo indege. Uyu mugabo rero yubatse amateka none kubera ibishushanyo bifatwa nk'ibyibe byose yashushanyije. Harimo icyamumenyekanishije cyane ni ikitwa Mona Lisa. Mona Lisa ni igishushanyo cy'umukobwa cyashushanyijwe n'uyu Leonardo da Vinci akoresheje irangi. Iyi shusho ifite amateka yihariye, iherereye mu mujyi wa Paris, inzu ndangamurage izwi ku izina rya Louvre. Mona Lisa ni ishusho yasuwe n'abantu benshi, ikanandikwaho ibitabo byinshi ndetse n'indirimbo nyinshi. Mona ubundi bisobanura Madame, My Lady mu rurimi rw'Icyongereza. Ishusho ya Mona Lisa nta gihe kizwi yaba yarashushanyijwe. Abenshi bavuga amatariki atandukanye. Hari abavuga ko yayishushanyije mu mwaka w'igihumbi 1553, abandi bakongeraho umwaka umwe, igihumbi 1554. Mona Lisa ubu ngubu ni cyo gishusho cyaciye agahigo ko kuba ari cyo gishushanyo gihenze cyane mu mateka y'isi mu byashushanyijwe. Kiri no muri Guinness World Record. Tekereza ko ubu ngubu ushaka kugura igishushanyo cya Mona Lisa watanga miliyoni 860 z'amadolari y'Amanyamerika. Tekereza ari igishushanyo kimwe. Miliyoni 860. Hari n'ibishushanyo yashushanyije biteza uruntu runtu muri Kiliziya Gatolika bitewe n'uburyo byasobanuwe. Hari igitabo cyitwa The Da Vinci Code cyasobanuwemo kimwe mu bishushanyo bya Da Vinci. Bavugamo uburyo ngo Da Vinci yashushanyije igishushanyo kigaragaza ko Yezu Kristu mwene Mariya ngo yashakanye na Mariya Madalena, ndetse ngo babyaranye umwana w'umuhungu. Uwo mwana ngo yaranororotse ku buryo hari abantu bafitanye isano na Yesu, cyangwa se hari abantu bakomoka ku gisekuruza cya Yesu. Ariko atari ibingibi by'imyemerere, ahubwo ari ibingibi byo kubyara by'amaraso. Mu gihe Bibiliya ivuga ko Yesu atigeze ashaka cyangwa ngo abyare mu gihe cyose yamaze ku isi, birumvikana ko Kiliziya Gatolika n'abandi bafite imyemerere ishingiye kuri ya Bibiliya bamaganye cyane iby'icyo gitabo. Bamagana n'umwanditsi wacyo wagerageje gusobanura ibyo Da Vinci ngo yashushanyije. Uyu mugabo rero akaba yaragiye anavuga amagambo akomeye twamwigiraho. Munyemerere uyu munsi nsubize imbaga y'abantu benshi bifuje ko twamugarukaho nk'umwe mu beza
kumvise mu bijyanye n'ijambo ryahindura ubuzima. Uyu mugabo avuze ijambo rikomeye abantu benshi bagenderaho. Yavuze ngo ikimenyetso cy'umunsi wakoreshejwe neza no gusinzira neza. Ikimenyetso cy'umunsi wabyajwe umusaruro nuko nibigera n'ijoro ugiye kuryama usinzira nk'agahinja. Muri make kubura ibitotsi ni ikimenyetso cy'uko umunsi utawukoresheje neza. Nujya kuryama ukabura ibitotsi, ujye wisuzuma utekereze kabiri, hari igihe umunsi uba utawubyaje umusaruro mu buryo bwuzuye. Ariko nusinzira nk'agahinja ni ikimenyetso cy'uko umunsi wakoresheje neza. Uyu mugabo yaravuze ngo 90% y'amakuba mwene muntu ahura nayo nayo yikururira ubwe ku giti cye. Aranavuga ngo hariho ibyiciro bitatu by'abantu, hari ababona bya nyabyo, hari ababona ruko beretswe, akaba n'abatajya babona. Rero navuze ngo twige kubaho nk'indorerwamo, indorerwamo inyunyuzi ibyigaragiye byose ariko yo ikaguma ikiri yayindi. Nawe rero iyegereza ibikugaragiye byose yego, ariko ntibikagutware umwimerere wawe. Yaravuze ngo rimwe na rimwe gushyingiranwa bimeze nko gushyira ikiganza cyawe mu mufuka urimo inzoka, utekereza ko uri bukure mifi yo kurya. Iri ni ijambo rikomeye rifite n'ibisobanuro byinshi, ariko hari inyandiko nahoze nsoma ku munsi w'ejo igaragaza uburyo umugore n'umugabo batandukanye mu bijyanye n'uburyo bitwara mu rugo. Niba ariko nabivuga, umugabo aremwe mu kugabanya, umugore akaba aremwe mu gukuba. Buri kintu cyose uhaye umugore akikugarurira kikubye. Umugore numuha amahoro azaya gusubiza yikubye kabiri cyangwa se yikubye inshuro runaka. Numuha umutuzo azawukugarurira wikubye. Numuha ibyishimo azabikugarurira byikubye. Ariko nanone numuha umubabaro nawe azawukugarurira wikubye. Buri kintu cyose umuhaye akikugarurira kikubye. Ukuyemo amafaranga bavuze ko ugomba gukuramo amafaranga. Buri kintu cyose uhaye umugore akikugarurira kikubye ukuyemo amafaranga. Numuha ukuzimu azaguha ukuzimu kubiri. Numuha imibabaro azayikugarurira yikubye. Numuha ibisazi azabikugarurira byikubye. Ariko nanone numuha umutuzo, numuha amahoro, numuha ibyishimo nabyo abiguhe byikubye. Igihe umugabo we akoze mu kugabanya, ubwo ibyo umugabo nabyo twazabireba. Nari mbikomoreje kuri ijambo rya Da Vinci. Rimwe na rimwe gushyingiranwa bimeze nko gushyira ikiganza cye mu mufuka urimo inzoka, utekereza kuri bukure mifi yo kurya. Da Vinci yaravuze ngo urukundo ni nk'urumuri, urukundo rwa nyarwo rugaragara cyane cyane mu bibazo kurushwa rugaragara mu bisubizo. N'urumuri rugaragara cyane mu mwijima kuruta uko rugaragara ahari umujyi. Da Vinci yaravuze ngo ntabwo ndi umukene kubera ko abakene ni babandi bifuza ibintu byinshi. Umukene n'uriya wifuza byinshi, umukire aba ari uriya wifuza bikeya. Burya hari inzira ebyiri zo gukira. Inzira ya mbere ni ugukorera ubutunzi bwinshi bushoboka ku buryo buri kimwe cyose ushaka ukibona, buri kimwe cyose wifuza ukibona. Inzira ya kabiri ni ukugabanya ibyo wifuza, ukifuza bike cyane. Ni uburyo bubiri bwo gukira. Uwifuza bike wese ni umukire, hatitaye ku bushobozi bwose yaba afite. Ushobora kuba ufite ibigaragara nk'ibya mirenge ariko ufite umururumba ukabije cyane w'ibintu, uri umukene kubera ko wifuza byinshi cyane. Undi akaba afite ibisanzwe ariko ibyifuzo bye nawe ari bike, uwo nawe ni umukire. Uyu mugabo aravuze nk'uko igikoresho cyangizwa no kuba kidakoreshwa, ni nako nawe urushaho gutindahara iyo ntacyo ukora. Buri kintu cyose kidakoreshwa kirabora, n'umubiri udakoreshwa urabora. Ikintu cyose udakoresha kirabora cyangwa se ukagitakaza, gipfa ubusa. N'igihe iyo utagikoresha gipfa ubusa. Uyu mugabo aravuze ngo amazi atuma umwimerere wayo iyo atangiye kuburubura, ariko nubwo yaburubura kajana aba akifitemo imbaraga z'amazi. Uku ni nako twakwitwaye rero ku bibazo by'iyi, uko byadukubita hasi kose ntitukibagirwe umwimerere wacu. Amazi uko yabasa kose yazimya umuriro igihe cyose agifite umwimerere wayo.
Da Vinci yaravuze ngo aho basakuza burya nta bumenyi nyabwo buba buhari. Aho basakuza aba hari ubuyobe. Da Vinci yaravuze ngo nkunda cyane babantu banaseka niyo bari mu bibazo. Kwereka icyo ni igisobanuro cyo kuba munini kuruta ibibazo. Da Vinci yaravuze ngo umuntu utajya wiringira uwo ari we wese ntabwo azigera atengwa. Wiringira umwana w'umuntu avumwe. Yaranavuze ngo biratangaje uburyo mwene muntu yitwaza urukundo kandi mu byukuri icyo ashaka rukunezeza iraridye. Aranavuga ngo bishobora kugutwara umwaka wose ngo wubake abakiriya bawe. Ariko bigatwara umunsi umwe gusa mu kubasenya bose. Yaranavuze ngo ntukagire ubwo bwo gutandukana n'umuntu utajya wumva ko ari amahirwe kuba muri kumwe. Da Vinci yaravuze ngo niba utari gushobora gukora ibyo ushaka, shaka ibyo washobora gukora. Aranavuga ngo uriya ubasha kwigana abashobora no kubikora. Niba ubasha kubyigana buri ufite n'ubushobozi bwo kuba wabikora. Uyu mugabo aravuze ngo iyo umuntu apfuye bamwe barababara abandi bakishima kubera ko urupfu rwawe ruhombya bamwe ariko rukungura abandi. Ibyo bavuga ko ubuzima bwa bamwe buremwa n'urupfu rw'abandi. Yigeze no kuvuga ngo ntukemere ko umubiri wawe uba imva z'ibindi biremwa. Da Vinci ntiyaryaga inyama. Yatekerezaga ko kurya inyama ari uguhindura imibiri yacu imva z'ibiremwa byapfuye. Arongera avuga nk'uko iyo ushyize ikiganza mu mazi ayudashye abara ya nyuma muyatambutse akaba ari ya mbere muyatemba akuganaho, uko ni nako igihe cyacu kimeze. Nonaha ni intangiriro z'ejo hazaza bikaba n'iherezo ry'ejo hashize. Igihe nyacyo dufite ni none, rero nta gihe nyacyo uzabona kiruta none. Mu magambo yose Da Vinci yavuze mu nyemerere nyasoreze kuri ringiri, yaravuze ngo Imana yatugurishijeho ibintu byose biri kuri iyi si. Ikiguzi cyabyo rero ni ikihe? Ikiguzi cyabyo ni umurimo. Aya ni amagambo meza cyane yavuzwe n'icyamamare mu gushushanya. Uwo nta wundi rero ni Leonardo Da Vinci. Iri jambo ryagucitse, reka dure kuri YouTube channel /TV. Genda ukore subscribe te tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima. Ushobora no kunkurikirana na Twitter aho hose nitwa dashimagana 250. Genda ukore follow tujye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima.